fata akanya gato cyane wicara aha ngaha urebe ino filime, urebe ukuntu b'abakobwa tujye tureba bamwe na bamwe baba bambaye neza tukababona bari kugenda, hari indi mpamvu ibiri kubagenza. Dutangira aha ngaha ahantu kuri ATM cyangwa se ahantu uba ufite nka ikarita ukagenda ukaba washyiramo nyine ikarita ukabikuza amafaranga, niho dutangiriye. Hari abakobwa babiri ndetse hari n'umugabo wari uri kubikuza, ariko muri bo bakobwa babiri umwe wari uri inyuma yaturutse inyuma ya mugenzi we, witegereze urebe, arenje araza yegera kano gasakoshi kiwe atangira kugafungura buhoro buhoro agiye kumwiba. Urebe undi mukobwa we yarangaye rwose ari kuvuga ati uri yagiye kuvaho nanjye mite nkurikiraho, nyine yibere muri ibyo bitekerezo anatekereza n'amafaranga ari buze gukuraho. Rwose nta kibazo, ibintu byose bimeze neza kuri we. Gusa icyo atamenye, mugenzi we yaramucunze, nta n'ikindi kintu yamwibye, ahubwo yamwibye ikarita uno mukobwa yarazanye aha ngaha aje kubikuza amafaranga. Bisobanuye ngo nta mafaranga ashobora kuhakura mu gihe adafite iriya karita. Nyagasani ndebere ukuntu abantu ari abagome. Ndetse uriya mukobwa amaze gukuramo ya karita yagiye ku ruhande. Noneho aba bakobwa bafite amakarita adasa. Uriya yari afite ikarita y'umuhondo, ariko uyu nguyu w'ikarita yari afite ntabwo isa n'umuhondo. Reka uzurebe ukuntu isa, witegereze urebe, yo irasa n'umukara. Noneho kandi n'umukobwa arashaka kuyigurana, muri make akamuguranira kugira ngo uriya ataza kujya kubikuza, yamara kujya gukora mu mufuka akaburamo ikarita yiwe kandi yari yayizanye. Uyu rero reba tekinike yakoresheje kugira ngo ayihindure. Yafashe amarangi areba ya karita yiwe yasaga umukara, atangira kuyipurizaho amarangi cyangwa se nyine kuyiteraho amarangi, arayihindura nayo ayihindura umuhondo. Witegereze urebe akantu ku kandi, ya karita yarayifashe ayigira umuhondo neza neza, isa n'iyo uriya mukobwa yari afite. Uriya nyine iyo yamwibye ubu muri aka kanya biri gusa neza. Amaze kuyihindura neza, arahindukira no ku rundi ruhande naho ahatera amarangi y'umuhondo kugira ngo byose bihinduke bibe umuhondo. Hanyuma rero nyiri iriya karita niyaza kureba abone niyo ahita yikura mu mufuka rwose yikomereza yigendera, ku buryo utapfa no kubirabukwa ko ikarita yawe yahindutse, nta nubwo wapfa kubirabukwa koko. Amaze kubikora neza, ikarita imaze guhinduka umuhondo, arongera arayifata yayigarura, yayihanaguye neza ayigarura muri ka gakapu. Nyagasani witegereze urebe, arangije kuyishyiramo. Ubundi nawe rwose azinga ibintu nta mahoro. Uwari uri kubikuza hari imbere, uwari ubari imbere nyine uriya mugabo we yakuyemo agakarita kiwe akoramo n'amafaranga yiwe. Muri make amafaranga yashakaga yari ayabonye aragiye. Ubwo bisobanuye ngo uyu mukobwa niwe ugiye gukurikiraho. Gusa twe turabizi ikarita ye bayijyanye. Yahise yigira imbere ajya kubikuza, gusa mu kuhagera ntumbaze ngo biragenda bite. Niba ari ubwa mbere ugeze aha kanda kuri iyo buto ya subscribe, ukandira like, byaba byiza unasharinze kugira ngo n'abandi bantu b'abashuti bawe cyangwa abantu bawe baze kureba ino filime bagira ikintu bigiramo. Wa mukobwa yaragiye ashyiramo ikarita atangira kwandika. Witegereze nyine uhita ushyiramo password yawe kugira ngo bakwemerere kuba wabikura amafaranga, bakwemerere kuba bayakuramo. Noneho ikindi gitangaje nanone, uyu mukobwa yari afite akantu k'akirori yari agafite kuri gembo cyangwa se gembo zirankoni za kamera ndende, aho tudukoni dutoya nyine umuntu afata mu ntoki. Yari agafashe ka kirori yari yagafatishijeho ya gembo, arayirambura neza ku buryo ishobora kuba ndende ikaba yagera kuri uriya uri kubikuza amafaranga. Noneho nubwo yari yamwibye ikarita, ntabwo yari azi password yiwe, kandi kubikura amafaranga aha ngaha bisaba kubuza password. Yafashe akirori akajyana imbere neza akamwigizaho ku buryo imibare yose ari buze gukanda ya password uyu nguyu ari buze kuba ari kuyireba. Nakubwiye aterega ibisambo ntago bibura aho bihera. Uriya kanda kabiri ebyiri atangira gukanda imibare, uyu ari kuyireba, niho kuyibara yisubiramo kugira ngo ataza kuyibagirwa. Undi nawe disaga kanda zingwa ari kubikura, ikarita ari gukoresha ntabwo ariyo, ahubwo ari gukopeza password yiwe, ari kuyihereza undi muntu icyo atazi. Na kirori ntago ari kukareba, kari hejuru yiwe. Uyamaze kubona password aravuga ati okay, ubu noneho birabaye, ngira ngo ifaranga ubu ngiye kurikenyereraho. Umutima we nyine uri kubyinira kwidemba avuga ati wana kabisa ubu ngubu hagiye gushya amafaranga ngiye kuyabona, ahubwo se ndayakwiza he. Arangije atafata ya gembo yari iri hakirori ahita yongera arayibika, ariko wari ugiye kubikuza we byaranze. Aravuga ati si ikarita yanjye barayiborotse, ikarita yanjye yarapfuye, byagenze gute? Yahise yigendera, yari akeneye amafaranga ariko birangiye agiye atayabonye.
mwabana mwe tujye tureka ubugome. Uyananjira avuga ati ubu noneho nijye ukurikiyeho. Okay, ndatomboye ko bugiye. Sasa nanjye reka nkurikireho njye kwikuriraho amafaranga ntuje. Njye gukuraho amafaranga ntyoshye ntuje meze neza ibintu byose. Araza nawe yegera ya ATM. Arangije afata kagakarita agiye kugashyiramo. Witegereze urebe, ataragashyiramo neza hari umurara waje ahita kamwambura. Nyagasani ndebere, yari ataragashyiramo atarandika password, nawe agakarita bahise bakamwambura. Sasa ndebere, nawe agakarita yaragiye gukoresha ntago arakiwe, nako yari yibye, nawe barakamwibye. Arangije avuga ati wagisambuye, ngarurira ikarita wakiyukuwe, ndagukurikirana ndaza kugufata, wabyanga wabyemera. Ariko urabizi nyine abakobwa banambaye gutya noneho kwirukanka bibari hafi ya ntabyo. Agenda wagira ngo ari kwirukanka nk'agahinja, aho umusore we yafatiyeho yagurutse. Ndetse tuvuye kuri uruhande, wa mukobwa nawe ari kwigendera ahangaha disi, atashye adatanya amafaranga yari yaje kureba. Akiraho yumvise umuntu uri kuza umuhamagara inyuma ye. Umusore uri kuza umuhamagara ufite ibitatuwaje. Uyu mukobwa yagize ubwo aravuga ati iki kihebe kigiye kumfata ku ngufu, cyangwa se mu kimwe hari ibindi bintu kigiye kunkorera. We disi yatekereje ko uno musore ashaka kumuhemukira. Umukobwa atangira kwirukanka. Uyu musore avuga ati miss hagarara please, ndagushaka, ntago ndi umugome, ntago ushaka kukugirira nabi, hagarara nkubwire. Wataye ikarita, ariko undi ntabyo yitayeho, ntago ari kubyumva. Wafite ubwoba agira ngo uno musore araza kumuhemukira. Uyu yatangiye kwirukanka sasa agira ngo ahunge. Ati miss hagarara please, ntago ndi kugushaka nyine ngo mbe naguhemukira. Ati wataye ikarita nagira ngo nyikuzanire, ariko wapi. Umukobwa akomeje kwirukanka, ahubwo kibuno mpamaguru. Ukuntu umusore ari kuvuga ati hagarara, undi nawe akarushaho kwirukanka avuga ati ndapfuye noneho ndagowe. Barampitanye noneho afite n'ubwoba. Kandi umusore twe turabizi kiri kumugenza, ntago ari ushaka kumuhemukira. Ariko uyu mukobwa nawe ntago yahagarara cyane ko muri biriya bihugu by'amahanga hari naho usanga nyine ibintu bitameze neza, abantu babitinya. Ariko nanone umusore nk'uyu nguyu ushobora no kumutinya, afite ibitatuwaje, ushobora no kugira ngo wenda ni nk'umuntu ushaka guhemukira byo. Uriya mukobwa nanone ku rundi ruhande ntago wamurenganya, nawe rwose yagombaga kugira ubwoba. Baravuga ngo inyamaswa nyine idakenga yishwe n'umututizi. Uyaravuga ati buriya kandi koko azi ngo nari ngiye kumuhemukira. Buriya disi niko ari kubitekereza, ntago azi ko nari ngiye kumugirira neza. Gusa uyu musore yitegereje hakurya, yahabonye umupolisi wari uri kwitambukira. Ni umupolisi wari uri kwitambukira ku masaha yo kumanywa. Ahita avuga ati uriya mupolisi mugezeho yabimfashamo. Feri ya mbere yaraje avuga ati afande, ati ndagushaka. Aza nahagira, yaramaze akanya kanini ari kwirukanka cyane. Uri kumva nyine kwahagira byo ntago byari kubura kuko aturutse ahantu kure. Afande aramubaza ati musore uri kunshakira iki? Kubera icyo uje wirukanka ukampagarika, ni iki kintu uri kunshakira? Ati afande, hari ibintu bibaye hariya kuri ATM. Ati rero, ati nagushakaga nari nkukeneye ibibazo, ni wowe wenyine ushobora kuba wabikemura, naho ubundi birakomeye cyane. Uyu mugabo aribaza se ibibazo uri kuvuga ni ibiki? Ni ibibazo bijyanye n'iki se? Uyu musore arangije aramubwira ati afande, habereye ubujura buteye ubwoba, n'ubujura bukabije cyane. Ati kubera yuko hari umukobwa waruje kubikuza amafaranga. None akimara kuhagera nari ndimo nditambukira hafi aho ngaho, hari undi mukobwa nanone wari umuri inyuma. Arangije amuturutse inyuma ahita akuramo ikarita. Amaze kuyikuramo afata indorerwamo areba password yiwe. Ati none ibyo se byaba nyine washaka ko mbikoraho iki? Ati nyine icyo udashaka kumva ni kimwe, iyo karita ye yayitwaye. Arangije aramuguranira. Bisobanuye ngo ibi byose byabaye no musore ahari. Muri ako kanya bakiraho, wa mukobwa nawe yajiruka avuga ati afande ndatomboye ndakubona. Afande ngize amahirwe, ni Imana intabaye. Uyu musore ni igisambo, iriya karita ni yangiye yibye, uriya musore ni igisambo. Kandi umusore nawe yari akiri kwisobanura bitararangira. Ati muko ibintu uri kuvuga ni ibiki? Yakwibye iki se? Ataraje asanga kuri ATM nari ngiye kubikuza amafaranga yanjye, ayisaza anyambura ikarita ndetse amaze no kwiba password yanjye kugira ngo azaza nyibe amafaranga. Atafande ahubwo nuwo nakubwiraga. Atafande nuwo mukobwa nakubwiraga, uwo nguwo niwe yibye ikarita ya mugenzi we, nawe iyi karita ntago yari yiwe. Rero kuyitwara jewe nabikoze kugira ngo ufashe uwo mukobwa nawe yayibye, nawe ubundi ntago yari yiwe, nawe niyo yibye. Afande ahubwo mufate, uwo mukobwa ni igisambo. Nikijura afande aravuga ati umva mutuzemo gakeya, ndashaka ko muvuga umwe kuri umwe, ntabwo ushaka ko muvugira rimwe wagira ngo turi mu isoko.
ati ndashaka ko musobanura ikintu neza. Ati umukobwa byagenze gute? Ati uyu musore yaje ansanga hariya kuri ATM ndi bukwibikuriza, arangije ahita nyambura ikarita yanjye arayijyana. Iriya karita afite mu ntoki ni iyanjye. Ati yashakaga nyine kuza no kunyiba amafaranga, ahubwo agize umwaka asanga sindayabikuza, ahita afata ikarita aravuga ati n'ubundi password yayibonye azagaruka yibikuriza amafaranga nta muntu bari kumwe. Ati niyo mpamvu nari nje nirukangira ngo ufashe. Atafanda arakubeshye uwo mukobwa niwe kijura, uwo mukobwa ni igishambo, iyi karita ntago ari yiwe, nawe yayibye mugenzi we. Uyu musore yarongeye abisubiramo, ariko uyu mukobwa aravuga atafande n'amatakira ngo yi ubundi icyo gihungu gifite tatuwaje uri kubona cyabuzwa n'iki n'ubundi kwiba. Reba bira bitatuwaje gifite, wagira ngo gikora muri Al-Shabaab, wumve wagira gikora mu byihebe. Yaravuga ati ariko se ibyo bintu muri kumbwira ndi kumva bidasobanutse, ni mu busobanuro buzima bufatika. Umwe ati wayibye. Atafande rwose amazina yanjye nitwa Ariandre, nicyo kimenyetso gihari. Ni wareba kuri iriya karita uragenda uyasangeho hariho amazina yanjye. Yaje ahita yinshikuza arayijyana, ntarabikuza amafaranga, kandi amafaranga nari ngiye kubikuza nayo twari buzakoresha ubukwe iwacu, twari dufite umunsi mukuru. Atafane rwose ndakwinginze fasha, aya mafaranga arakenewe cyane. Ati umusore tanga ikarita y'abandi gira vuba vuba. Nkayobirwa impamvu waruje kunyigiraho bamenya, kumbi kwari kugira ngo nze kugushyiramo imiyaga. Ati ngewe ntabwo njya ashyigikira ibijura. Ati tanga ikarita y'abandi. Uyu mupolisi DC nta nubwo yanatekereje wenda ngo ajye kunekaneka ngo ajye kugira gute. We yahise avuga ati zana iyo karita ubundi hano ndebe amazina ariho ubundi koko nayande. Afande nawe yitegereje urebe, wa musore nyine yahise ayimuhereza. Agiye kureba ku mazina ya nyiri karita, arebyeho asanga amazina ye handitseho Ariandre, kandi nanone uriya mukobwa twabonye batwaye ikarita kare niwe yitwa Ariandre, ariko uyu nguyu yahise yiyita Ariandre muri aka kanya. Uyu mupolisi arangije aravuga ati musore none uri kubongeraho iki? Urongeraho iki? Ikarita ko dusanze ari y'uno mukobwa, urongera uhakane ko utari igisambo se? Urabihakana ubicishije mu zihe nzira? Uri igisambo muri aka kanya, ubu urafashwe. Ati none iki giye gukurikiraho sasa rero urajya gufungwa. Atafanda arakubeshye ntago ari ukuri. Ati ceceka, wabuze ibyo uvuga, uri kumbeshyira gutyo gusa kugira ngo ntwarire ikarita ujye kunyibira n'amafaranga. Atafanda ahubwo iyo mufashe abanyabyaha nagira ngo muhita mubafunga. N'ubundi uyu no mu busanzwe n'inzererezi, uko nta kuntu yagira ibitatuwaje nka biri ari umuntu muzima. Uyu ni inzererezi aziba n'abandi afande. Ikiza nuko mwagenda mukamufunga kugira ngo atazagira abandi banahemukira. Uyu aravuga ati kandi koko musore sha rwose sinjye gukubeshya, ndi kubona uri igisambo, we wari wibye ikarita y'abandi, none bisobanuye ngo waziba n'abandi mugani. Ikiza nuko naba nkucapurishije nka kujyana nkaba ngiye nka gufunga kugira ngo abantu babone amahoro, kugira ngo abantu bagira amahoro. Muri kanya umusore yarafashwe. Atafande nageragezaga gufasha, afande nari ndi gufasha rwose, nta mutima ngira wo kwiba ngiwe, kandi nanone iyo mico nta niyo ngira. Ati muko ati rero njyana kuri ATM cyangwa se aho hantu wari ugiye kubikuriza amafaranga, dusuzume ushyiremo iyo karita, ubishyiremo password, ubikuze ndebe koko iyo karita nawe ari iyawe. Uyu mwafade nawe yahise ashishoje aravuga ati ariko se ubundi mugani yaba yise amazina, reka tugende noneho ushyiremo password ubikuze, ni nabona ubikuje ndahita mbyemera. Uyu yaraje avuga ati gafande nta kibazo, ibyo umbwiye byose nabyumvise kandi ndabyemeye. Atariko nanjye hari icyifuzo nari mfite. Uwo musore ninamara kuyabikuza bigakunda ukabona ko ikarita ari iyanjye, uwo musore uhita umufunga, byibuze umufunge nk'imyaka 2 kugira ngo n'ikindi gihe atazongera kumenyera abantu abari bo bose abonye. Ubu ngubu yantesheje igihe, nakabaye hari ibintu byinshi nakoze byinshi bitagira ingano, ariko ubu byose byasubitswe, ntabyo nigeze nkora, byose bitewe n'uwo musore wari uri kunyangiriza igihe. Atafande ndakwinginze uwo musore uze guhita umufunga. Ati wowe hoshi tugende. Ati ATM iri he? Ati nahangaha hirya gatoya. Atoke musore hoshi tugende, turamuka dusanze ibyo wari uri kuvuga byose uri kubeshya, urahita ufungwa. Wumve aturafungwa imyaka igera kuri 2. Nuko umusore bahise bamujyana ngo bagiye kujya gusuzuma barebe ubundi uno mukobwa iri akarita ni yiwe cyangwa nawe yayibye. Gusa nanone ikibabaje nuko twamaze kubibona ko uno mukobwa n'ubundi password arayizi, kubera yuko
twabonye akoresha indorerwamo igihe wa mukobwa Ariandra yari ari gufungura. Byose twabibonye. Password n'umukobwa yayiborotse yifashe mu mutwe arayizi. Ageze hangaranje navuga ati ariko se musore uracyashaka koko nkwemeza ko iyi karita ari iyanjye na fanda ari kubireba. Atoke niba ari bikeneye nabyo ntari binabigufasha. Umwafanda aravuga ati ariko muko wagize vuba uri kubona dufite igihe cyo kugumya dutamporeza muri ibyo ngibyo. Weshyiramo ikarita ubikura amafaranga nicyo kintu turi kugusaba muri aka kanya nta kindi. Uyu mukobwa nawe arangije araza ashyiramo ikarita nk'uko afanda bimubwiye. Ndetse urabizi iyo umaze gushyiramo ikarita ukanda nyine yawushyiramo password yawe kugira ngo ube wabikura, kuko bidasaba password buri wese yajya afata iriya karita akaba yayijyana akandikamo amafaranga ashaka agahita yabona, ariko usabwa password kugira ngo ube wakwemera kuyikoresha ube wakuramo amafaranga. Uriya mukobwa sasa akimara gushyiramo ikarita yagombaga gukanda hanga ya password uko yayibonye neza. Yakanze 2 ahita kanda nanga kuri 0 arongera kanda hariya kuri 2 witegereze urebe. Arakanda imibare yose uko yayifashe mu mutwe kare yari yabiborotse, bisa nibimucangamo bisa nibimuvanga, ariko aravuga ati oya ntago ari aha ngaha reka nkanda. Ndetse yakomeje gufomboza agenda kandamo nyine bigaragara ko ataranizeye neza nawe. So kuba yayibonye kare ushobora no kwibagirwamo umubare da, noneho imibare wabonye muri buriya buryo unafite ubwoba no kuyibagirwa wayibagirwa, ariko ye yarafomboje birakunda amafaranga hitavaho. Witegereze urebe muri make password yarakibuka. Uyu mukobwa yari yayifashe umutwe yarakibuka neza uko yakabaye. Arangije amaze kubikuza amafaranga nakiryo kenshi n'umwirato ahita akuramo na ya karita. Aravuga ati sha musore rwose pe urahasebeye, ubu tayari gikurikiyeho nyagasani. Uriya musore warugize ngo agiye gutabarwa nako ngo agiye gutabara ubu agiye guhita afungwa nyagasani. Bumvikanye ko niyasanga ikarita ari yiwe byanyabyo akabikuza amafaranga bigakunda, uriya musore ari bufungwe imyaka 2. None we yaragiye gutabara arangije aravuga ati amafaranga rero nayabikuze nigize ko mwabonye ukuri buri kimwe cyose mwashaka kumenya. Atafande singaya amafaranga se hari ahandi hantu ubonye nyakura? Nta handi hantu ubonye nyakura, aya mafaranga yose nyakuye hariya. So ubwo rero nizere ko wemeye ko ikarita ari yanjye. Uwo musore ndikumva icyakurikiraho nuko wagenda ukamufunga. Ati nawe musore uyirebe neza wirebe, iyi karita ni yanjye, atahubwo n'ikindi gihe niwongera gukinisha gukora ibintu nk'ibi ngibi ujye ubanza utekereze 7 ati se baraza kumfata cyangwa ntabwo bari buze kumfata. Naho ubundi nutabikora gutyo ntabwo bizigera biguhira na gatoya. Atumva muko iyo karita urayijyanye ariko ntabwo bikugwa amahoro. Ati musore rekera kubeshyira umukobwa w'abandi kuko uri kongera icyaha. Ashaka yahita kurega n'ibindi byaha kuko afande we nyine yaramaze kubona ukuri, ariko afande aranaringana. Ubundi se yari gukoresha ubuhe buryo bugaragaza ko uyu mukobwa atari yiwe? Kereka wenda yaza kwiga ubundi bwenge akaba yamwaka nk'irangamuntu yiwe. Uyarangije aravuga ati musore rero nkuko twabyumvikanye amasezerano agomba kubahirizwa. Ubu muri aka kanya tugiye kugenda tugufunge imyaka 2. Atafande rwose urabumfashije, igihe cyanjye rwose yantesheje. Byibuze imyaka 2 yari ipfuye kwanguha nyine, usibye ko nari bunongereho, ariko 2 birahagije nta kibazo mubari yo mumufunga. Hanyuma rero nimwana mufungura muzamufungure mwabanje kumekinga sure ko yahindutse, so asigaye afite imyitwarire myiza n'imico myiza, kuko ibyo bintu rwose nta kigenda kiwe yaziba n'abandi. Uzi ko uwo muntu yanica abantu? Atafande uwo n'umurimo w'ubwicanyi yabukora. Uwo musore numujyane mu mufunge muzamufungura uko yagororotse. Yarabaye rwose umugororwa mwiza, yaragororotse bigaragara byose pe. Ndetse afande arangije avuga ati musore ntago mva igikurikiye se. Ubwo nyine tugiye kugenda kuri station ya polisi, hanyuma rero tugira ibyo tubanza kuzuza imyirondoro yawe, ubundi tayari tukujyane muri gereza. Uzasohoka amaruko wamaze kumva ko ugomba gutanga amahoro mu baturage. Uyu mukobwa tayari aramutanze. Mu kumara kumutanga uyu mukobwa yasigaye aseka avuga ati ndayatsindiye koko. Ati ndayatsindiye, ati ndashima Imana rwose yampaye mu mutwe hatekereza, yampaye kureba kure. Ati ndashima Imana rwose yampaye gukora ibintu byiza nk'ibi. Ariko kuki n'abanyabyaha usanga bisegura ku Mana, Imana nayo yaragowe.
Imana nawe yaragowe, umunyabyaha arayiyambaza, ndetse umuntu yakora ubusambanyi akabona wajya kwiba yakwiba akabona ntibamufasha, akavuga ati Imana urakoze. Imana iba yamwohereje kwiba. Ibyo byarabaye, umusore bagiye kumufunga. Gusa mu rugendo umusore yagiye avuga ati afande ndarengana, ntago ari ibyanyabyo rwose, biriya bintu uriya mukobwa yabeshye, byose nari ndi gukora njye nabyiboneye. Arimo aragenda ari mu rugendo, hari uwo yabonye bagiye kumufunga, bageze ahangaha ahita ahura na wa mukobwa nyiri karita bya nyabyo. Uyu mukobwa rwose ari kwigendera, yabuze amafaranga yashakaga. Uyu musore arangije akandagira afande ku bushake, wumve arangije avuga ati afande, ati dore nguriya niwe nakubwiraga. Afande bamaze kumukandagira yagombaga kunama, hanyuma rero akajya kureba nyine akajya kwihanagura ku rukweto. Uyu musore afande arangije amubwira ati mva buretse ntugire ahantu ujya, uri kumva niba washaka no kwinyeganyeza ugashaka kwirukanka, nagira nkubwire ko ntari buze kukubabarira na gatoya, ibihano biraza kuba biri kwiyongera. Uyu musore arangije tamwishikuza, afande yikubita hasi. Witegereze, umusore yagiye yirukanka asatira uriya mukobwa. Uyu mukobwa aravuga ati ndapfuye noneho, iki gisore sicyo cyahoze kinyirukanka na kare, none nahanga kirahansanze, ndati ndapfuye noneho. Uyu musore yaje avuga ati umva muko ati umusore wamvuye iruhande, tumva humura, ntago ndi umuntu mubi, ntago ndahanga kugira ngo ukorere ubugome. Reba muri telefone yawe bakoherereje SMS yuko hari umuntu ubikuje amafaranga kuri account yawe. Wumve neza kandi kuko mugani bahita baguha SMS ati ikibyo uri kuvuga ni ibiki, ati karita yawe bayiguranye, niyo mpamvu washyizemo ikarita ntibikunde, hari umuntu wagutwariye ikarita amaze kuyitwara muri aka kanya, amaze no kubikuza amafaranga yawe. Reba SMS baguhaye ikubwira ko hari amafaranga ubikuje, kandi urabizi neza ko ntayo wigeze ubikuza. Afande yagarutse yirukanka arangije afata uno musore, aravuga ati musore we ibihano bimaze kwiyongera, urankubise, icyo ni ikindi cyaha. Ati rero ninaza kugufunga ndaza kukongeraho n'ibindi bihano. Atafande uyu mukobwa niwe nakubwiraga bibye ikarita. Ati muko reba muri telefone yawe baguhayeho SMS, ndetse niwareba neza urasanga amazina ari kuri iyo karita atari amazina yawe. Iyo karita hari umuntu wayikuguraniye atwari yawe aguhiyiwe. Ati rebaho neza. Uyu mukobwa agize umutima wo kujya kurebamo mugani, arebye ariko se ubundi mugani no karita abona iyi karita bamuhaye kiri komoka hirange. Wibuke neza wa mukobwa yateye hirange, ubundi kino gikarita ni gisa n'umukara. Fante nawe arabibona kandi yahoze arenganya no musore. Uyarangije avuga ati ino karita nyikuye he? Ati wabimenye gute? Kubera icyo utari wambwiye. Ati hoya ntago bishoboka. Akiraho SMS itimugeraho imubwira ati ubikuje amadolari 600 kuri banki ya. Wumve neza, ati ubikuje amadolari 600. Uyarangije avuga ati amafaranga se kandi n'indu yabikuje ko njyewe ntigeze mbikuza amafaranga, ko nari ngiye kuyabikuza bikanga. Aya mafaranga ninde muntu maze kuyabikuza? Uyu musore avuga ati kari naje nkwirukaho kugira ngo mbe nakubwira ukuri kose, ikarita nayi nayitwaye nyikuzaniye, ariko urampunga nicyo cyakunyirukasagaho. None afande nawe yamushyigikiye aramureka abikura amafaranga, none yayatwaye. Ati kubera iki yabacitse akabikuza amafaranga kuri banki yanjye muri kureba mwese, akaninda ubw'abacika akayajyana. Atuma amafaranga yanjye yarabuze. Atafande sinakubwiraga? Afande sinari nakubwiye? Afande se ubu yarenzaho ngo iki? Ubundi hari ahantu nawe ugera nyine kwireguruka buri byo wireguza. Afande arangije avuga ati okay reka nze ndaje nkwereke. Ati uko biri kose uyu mukobwa ntago ararenga hafanga, reka mbaze nkukureho amapingu. Yasanze no musore bari bamufunze bamuziza ubusa. Uyu musore nyine yasanze ari inzira karengane, aravuga ati reka ngufungure nkukura hano mapingu. Hanyuma rero uriya mukobwa nawe ntago ari buze kurenga, ntago ari buze kuyatwara ngo yaheze. Leta yacu ntago ibyo bintu bijya bibaho, nta muntu ujya uhohotera undi gutyo ngo tubirebe tumwihorere. Ati nawe turaje tugende tumufate. Uyu musore bamukuyeho amapingu. Arangije avuga ati asike ibi bintu binaryana kubi, bari babinyambitse banziza ubusa. Ati muko wowe ugiye kunkurikira, uriya mukobwa ntago ararenga ahangaha, aracyari hafi ahangaha, tugiye kugenda turamufata, hanyuma rero n'amafaranga yawe yasubizwa. Atafande ariko ubundi nari nakubwiye kare hose man. Ati kubera icyo utabikoze nkuko nari nabikubwiye wumvaga ntari umwizerwa? Atafande ni yajyana nimwe muba mwabiteye. Uyu mukobwa yasa yakira amakosa yose kuri afande. Uyu aravuga ati ariko ngiye usindimo, na afande uba wabiteye, uko byose niwe wabiteye, niwe wamushyigikiye.
yaramushyigikiye avuga ati nayajyane, ati ikarita ni iyiwe kandi ngende kumubwira ibintu by'ukuri. Atumva umwanya turanga turi kuvuga amagambo, twakabaye twagiye, igisambo twagifashe, nimuze tugende. Ubwo tayari batangira kwirukanka ibuno mpamaguru. Ese kira gisambo uriya mukobwa bari buze kumufata? Ndetse mu rugendo rwabo barimo baragenda birukanka bageze ahangaha, witegereze mu kuhageraho wa mukobwa wera n'ikigoryi ntago yaharenze. Yaje yicara aravuga ati inyota nari ifite y'amafaranga, nari mfite ubushomeri, nari mfite ubukene butanyoroheye, atariko rwose ni kubw'amahirwe akiraho nyagasani. Yahise abona wa mukobwa yibye ikarita, abona wa musore mu kanya barimo batongana, abona na afande. Noneho wa musore yagarutse nta n'ipingu yambaye. Wa mukobwa yahise yikanga afata y'amafaranga, atarayashyira mu gikapu ngo yirukanke. Afande yahise amuzenguruka, bose baramuzenguruka, ntago yakwirukanka ajya inyuma ntiyajya imbere, hose hari abantu. Uyu mukobwa arangije aravuga ati wakijura we, kubera iki wanyibiye amafaranga? Ati kandi se wowe ibyo uri kuvuga ni ibiki? Ati ibintu uri kuvuga ni ibiki ko ntabyo nzi? Ati mukoreka kwiyoberanya. Ati reka nze ndaje nkwereke. Ati nge namwiboneye, ino karita se uraje uhakane ko atari iyawe? Tubwire, uraje uhakane ngo ino karita si iyawe? Uretse nze ndaje nyire mu gasakoshi nyikwereke. Ati muko ni we gisambo, ni we gisambo. Ndetse wa mukobwa yamweretse ikarita iteweho amarangi. Ahanguye nyine kuko yarazi kuri, so yarayibonye ahita abyibwira. Arangije aravuga ati iyo karita nyine ntago ari iyanjye, nta n'ahantu nyizi ngewe rwose. Iyo karita ni ubwa mbere nyibonye, ngewe ntago njya ngira amakarita ameze gutyo, kandi ngewe nta nubwo nyine ibyo bikarita ntago njya mbigira. Yarangije aravuga ati zana ikarita iri muri ako gakapu kawe turebe ubwoko bwayo, witegereze. Yarangije ahita aza gukora mu gakapu, arebye ahangaha asanga ikarita uno mukobwa yari afite. Urabizi nyine ku ikarita yawe haba hariho amazina yawe. Aturetse ko ngewe nitwa Ariandre, hanyuma rino zina riri ahangaha kuva ryari nawe warabaye Ariandre? Kuva ryari? Sobanurira neza. Ati no karita ni iyanjye, wayinyibye ujya no kwiba amafaranga yanjye. Ati ubwo uri umujura ugomba gufungwa. Uyagira ubwoba kandi mu kanya yahoze arucira uriya musore, none nawe bimugarutseho akebo kagiwe mugarura. Ahangaha baravuga ngo kira urucira mu kasoro ugatwaranye ko simbizi munyihanganira, ariko nanone namwe aho muhita mubyumva. Atafande fata iyo nzererezi uba ariyo ujya gufunga. Yarangije avuga ati wakijura wowe urajya kubeshya abantu, ujya kumbeshya mbona ngana nawe. Uyu musore aravuga ati rega nta muntu ujya ukora ibibi ngo abe yagira amahoro, n'undi nawe byari buzakurye. Ati kandi buriya kugira umutima mwiza ntago bigaragarira kuko wambara, ntago bigaragarira kuri tatuwaje. Wibuka uno mukobwa kare yavuze avuga ati ubundi ikintu gifite tatuwaje nk'izo cyagira umutima mwiza. None uyu musore aravuze ati wese wambaye neza udafite tatuwaje ubuze gufatwa nk'igisambo kandi ukaba ugiye gufungwa. Afande arangije avuga ati ndamwitaho nta kibazo. Ati kandi musore unyihanganire rwose, so kuba nakurenganyaga nkaba nakwambisa amapingu rwose nkuziza ubusa, unyihanganire. Uyu musore aravuga ati afande ntari birega, ikibanze nari nkeneye kubona uyu mukobwa abona ubutabera. None ubutabera ubwo yabubonye, ubwo muri make sha rwose ngende kuva nta kindi kibazo gihari pe. Ubwo yabonye ubutabera nicyo cyo kwishimirwa gihari muri aka kanya. Ati muko bagufunge bagukatire noneho imyaka 4. Wumve uyu musore we yahise amukubira kabiri. Ubundi baravuga ati ujye wifuriza umuntu uzi ko nawe ibintu uzi ko nawe ejo yabikwifuriza. Niyo mpamvu uyu nawe yahise avuga ati we bagukatire 4, mu gihe undi we yari yavuze ati bamukatire imyaka 2, undi wahise kuba 2. Ati wakoze cyane musore, wakoze akazi keza cyane kandi ndabigushimiye. Ati rwose nta kutagize. Ati uyu mukobwa wangiye kugenda njye kumufunga, hanyuma rero nawe so ujye witaho ikindi gihe, ujye wicunga. Uyu aravuga ati n'ubundi nzagerageza, ariko afande uwo mukobwa mumufunge byaba byiza mumufunze imyaka 4. Ati kwanza nabanza mpereze n'amafaranga yanjye. Uyu mukobwa yahise yunga nyine mu ryori ya musore ati bamufunge 4. Ati ariko nanone mbere yuko agenda nabanza mpifaranga ryanjye. Aya mafaranga azi uko nayakoreye, azi ko nayabonye. Uwo muginga abaza amajoro abantu barayi kugira ngo bayabone. Ati mufata fanda umujyana. Ati muko urarenza yiki se? Fatira hanga dore inzira umuhanda nguriya tugende ujya aho wagenewe. Nyine ubwo kubana n'abandi bantu birakunaniye, gutanga amahoro mu giturage byakunaniye, wiyemeje kuba umujura, ngwino tujye kukwereka aho abajura tubabika. Uyu mukobwa Ariandre arangije avuga ati wakoze cyane rwose wa musore,
wakoze cyane ndagushimira, Imana iguha umugisha. Nibazaga ahantu ndi buze gukura amafaranga kuko nari nyakeneye cyane, ariko muri aka kanya nyafite ku bwawe. Uyu musore avuga ati rega nta kibazo, ntari bi rwose njyewe ntago njya nkaza ibintu byose mbifata byoroshye, ariko sinjya nkunda nanjye abantu bahemukira abandi, biranambangamira cyane. Uyu mukobwa arangije aramubwira ati rero nk'umuntu wamfashije ntabwo byarangira gutyo gusa, byaba byiza uje tukajyana mu rugo tukagira akantu dusangira. Ati rero rwose nkwifurije kuzakomeza kugira umutima mwiza. Ati bino tujyane mu rugo tujye gusangira. Ati nose uribana? Ati cyane rwose ndibana. Ati nanjye nyine nuko nibereyeho kabisa, nanjye mba nibereyeho muri ubu buzima. Ati ntabirenze, nari mvuye mu kazi ndimo nitambukira, kumbe uno musore anafite akazi, ahubwo bitewe n'ukuntu yambaye wagira ngo ni umurara wo ku muhanda, wagira ngo ni umuntu w'imburamukoro bitewe n'ibitatuwaje aba yishyizeho. Uyu mukobwa arangije aramubwira ati nta kibazo ngwino tujyane mu rugo tugira akantu dufata. Ubwo namwe murabyumva, bahise banagenda. Ni nta tuyisoreje. Imana ibaha umugisha, ndabakunda cyane. Ciao ciao, igisambo kirafunze.